Uwabuze umuranga yaheze mu nda ya nyina ni umugani waciwe n'abanyarwanda bahambere, gusa kuri ubu ngubu urubyiruko rwahinduye uyu mugani nyito yitwa passe. Ibingi babikora bahererekanya abakobwa ku mbuga nkoranyambaga, aho ngo umuntu ashobora gupostinga umukobwa cyangwa se mugenzi we akamupostinga, bamwe mu basore bagahita bamwataka bamubwira ko ngo uyu mukobwa ngo bamushaka bamwaka nimero. Bamwe mu bakobwa baba mu mujyi wa Kigali ibi nibyo batangarije BTN TV. Ibyo ndabizi, hariho ukuntu umuntu apostinga ifoto kuri status ya WhatsApp cyangwa se no kuzindi social medias, ugasanga ufite nk'umu type w'umushuti wawe aravuze ngo akakana bite, nyina arakubajije amakuru ukamuha nimero bakavugana, ubwo ntago umenye ibikurikiraho. Undi munsi iyo bahuye ntago wowe ubuzi ibijya mbere, ntago uzi icyo bakora, imwe na rimwe nta nubwo babikumenyesha. Ugasanga wa mukobwa umunsi wa mbere bahuye bararyamanye, se akuyemo inda cyangwa se n'ibindi tamenya. Icyo navuga bireze, gusa icyo nasaba urubyiruko rugenzi rwanjye ni ukwirinda ibintu bya passe, kuko ntago kuguha passe ku muntu utazi bwa mbere mugahita mukora ibintu nk'ibyo byose, nta reka ko atari ibintu bisa neza, kandi niyo ukuyemo ibyo bibazo byose urabyirengera, ugasanga biri guteza ubukene muri sosiyete, abana bakabura imibereho, bakabura uburenganzira bwabo, ugasanga nyine umuntu abuze aho yerekeza bitewe n'uko bimubaho, nta kintu afite, nta naho afite yakwerekeza, n'ababyeyi bakaba bamurika kuko baba badashyigikiye izo ngeso. Rero hagati aho inama nagira urubyiruko, akobwa bagenzi banjye namwe basore turi mu kigero kimwe, ni uko twakirinda ibintu by'amapasi. Ego, gutanga pasi bibaho, nyine nkurikije experience mfite, hari igihe nyine umuntu aba yakohereje passe bitewe n'ukuntu azi undi muntu, kandi abamuzi neza ntabwo yaguhereza umuntu atazi. Hari igihe bamwe babahereza abo mu miryango yabo cyangwa inshuti ye, kandi nawe iyo uri inshuti yawe, undi ari inshuti yawe ntabwo yaguhereza umuntu nyine atizeye ko yaza kugirira akamaro. Rero kuri ngiye ku bwanjye ndumva passe ari nziza, kuko uzi umuntu umuhaye, uzi n'uwo umuhaye, bikaba ngombwa ko ari bakorera relationship nziza kurusha iyo wapfa kumitinga n'umuntu w'umu strangers utazi from nowhere ngo muramitinze ngo murakomeye iwacu. Passe rero njye ndumva ari nziza ahubwo kurusha ibyo ngibyo kuri njyewe, nuko mbyumva. Aba basore kandi nabo bavuga ko ngo ibingibi rwose ngo bibaho cyane, ngo byeze ngo cyane ko ngo ushobora gusanga umukobwa umwe aryamanye n'abasore bagera muri batanu kandi baziranye, umukobwa ngo namenye uko byagenze bitewe n'ukuntu baba baragiye bamuhererekanya, ngibyo bo bita ngo kuba bacuruza abantu, ndetse ngo kikaba ari n'icyaha ngo cyanirwa n'amategeko. Aba basore nabo bakabinenga ndetse babigaya cyane. Nawe ufite inararibonye utuye mu mujyi wa Kigali, ese ikibazo kiri kugenda kigaragara cy'urubyiruko rwemeje kugenda rutanga passe, nawe ukibona gute nk'umuntu mukuru? Oya, kiriya biriya bintu ni bibi cyane. Icya mbere nkibona nk'icyaha, icya kabiri mbibona nko gucuruza abantu, icya gatatu mbibona ni ibintu bibi cyane, ntago ari byiza. Kumva ufashe umukobwa murakundanye, uramuhaze, umuhaye umwe passe mugenzi wawe, mbona ari nko gucuruza abantu mu by'ukuri, ntago ari byiza. Ubwo abamama b'ejo twabakura hehe? Twaba dufite abamama bavuyemo za passe, urumva ni ikibazo. Ushobora kumuhaga ukamuha mugenzi wawe, mugenzi wawe akazamugira umugore, ngo umbwire umugore wavuyemo wa undi wo uwo muri passe umumama w'ejo, urumva ni ibintu bibi cyane. Bakajya bavuga ati hari akana ngiye kugupasa, urubye ni nko gucuruza abantu muri make, hari akana ngiye kuguha, biroroshye kugatereta, ntikagoye, utangire gutyo ugire gutya, kandi awe numara kugira uzavuga ati hari umuntu w'inshuti yanjye nanjye mumuhe, ntago ari ibintu byiza cyane. Ubu ntakorwa iki rero? Icyakorwa ni uko abanyarwanda twagira umuco wa kinyarwanda, ukakundana n'umukobwa ukabuzi ngo niwe tuzu bakana urugo, ibintu by'uburaya by'icyaha bikavaho mu by'ukuri. Yego, mbonye nk'abasore nyine nkakureye dutanga passe, nyemba numva atari sawa. Iyo umugenzi wamuhaye passe, buriya umukobwa ayo kuryama n'uwo musore, ntabwo aba azi ngo umusore ayo kuryama nawe niba amukunda cyangwa atamukunda. Umukobwa ayo kuryama n'uwo musore, ntabwo aba azi ngo uwamuteye nawe ni uwuhe. Passe ndumva atari ibintu byiza cyane. Nabwira bagenzi banjye rero tukareka ibintu byo gutanga passe.
bashiki banje nawe kintu yabajya inama ni ukwitwararika bakifata nyine namutse ndyamaye nk'umukobwa nawe mugenzi wanjye nka muha passe kubera ko nawe na yego nawe akamuha passe nundi akamuha passe ejo umukobwa arangamenya ngo wamutende n'uwuhe aho ikintu wagira inama ni ukwifata byo nanga bari byiza cyane inama wagira abahungu n'abakobwa ni iyihe inama wagira abasore ni iyihe inama nagira abasore ni ukureka ku gutanga passe ahubwo bakajya gute bagashaka abakobwa bakundana bakagirana gute bakarabaza bazabana neza urwo rukose rwa passe ubona wowe rushoboka urwo rwa passe nango rwose nango rwarama kwegura kuri iki gihe usanga gutanga passe nango urwo rwose nango rwarama nta usanga zashenyutse ariko umukobwa mwakundanye mu gihe kirekire ntusanga urwo rumeze neza mukaramana mugasanga mufite umuryango mwiza Uru rubyiruko kandi kugira ngo abakuze nibamenye gahunda baba bafite uru rubyiruko rugenda rukoresha imvugo zigiye zitandukanye ku buryo abakuze ndetse n'ababyeyi babo batamenya ibyo baganira aho baba bavuga bati mpa passe nkaraga nomero nzunga kukana mbo ndetse abamubwira bati kandi iyo passe nizere ko ari amazi ibyo baba babishatse gusobanura ngo uwo mukobwa ngo agiye gutangamo passe ngo yoroshye ngo atazagorana ndetse abasore nabo bakavuga ko ngo uwo mukobwa batanze ngo yoroshye cyane rwose ngo yakwigeragereza ngo bitagoranye cyane ibi ngibi kandi aba basore bagomeza bavuga ko agenda havukamo imbogamizi zigiye zitandukanye umukobwa ahuye n'umusore inshuro ya mbere bagahita baryamana ngo nejo bikagenda gutyo uyu mukobwa atazamenya aho yanduriye zimwe mu ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina cyangwa se umusore waba waramuteye inda ibi ngibi bagasaba urubyiruko bagenzi babo kuba babyitondera cyane ko ibi ngibi bimeze nko kuba bacuruza abantu ndetse bamwe mu basore bo bakavuga ko kugira ngo bazashake abagore ejo hazaza bizagorana cyane ko ngo bose baba barabatanzemo passe ukibaza umugore wavuye muri passe uko bizagenda nabo ubwabo bikabayobera Uru rubyiruko kandi kugira ngo abakuze nibamenye gahunda baba bafite uru rubyiruko rugenda rukoresha imvugo zigiye zitandukanye ku buryo abakuze ndetse n'ababyeyi babo batamenya ibyo baganira aho baba bavuga bati mpa passe nkaraga nomero nzunga kukana mbonye ari keza ndetse abamubwira bati kandi iyo passe nizere ko ari amazi ngo mu gihe uyu umukobwa baje guhererekanya ngo iyo ananiye ngo umusore ngo hari igihe akarira umusore wa passe amubwira ko ngo passe yayimuhaye mu mugongo ngo atabona ngo uko atsinda igitego ariko mu gihe ngo uyu mukobwa baba batanganyemo passe ngo bigenze neza ngo bakaba babasha kuryamana bavuga ko ngo ya passe ngo yari amazi ngo byarangiye ngo ayitsinze igitego ngo akaba yacyuye n'amanota atatu ngo ibintu ubwo ngubwo ngo biba byagenze neza aho ngo ababyeyi babo ndetse n'abakuze batamenya ibyo uru rubyiruko ruba ruganira gusa uru rubyiruko rwo rubyamaganira kurerura saba ko iki kibazo ngo cyakemuka urubyiruko rukisubiraho kuko ngo ruri gutakaza umuco uranga abanyarwanda ngendije hami iradukunda iyi ni BTN TV mu mugi wa Kigali yego ndoye nk'abasore nyine nk'akureye dutanga passe nyemba numva atari sawa yo mugenzi wa muhaye passe buriya mukobwa iyo kuri yamara umusore ntango abazi ngo umusore ayo kuryamana nawe niba amukunda cyangwa atamukunda umukobwa ajye kuryamana n'uwo musore ntango abazi ngo wamutinda ni uwuhe passe ndumva atari ibintu byiza cyane biriya bintu ni bibi cyane icya mbere nkibona nk'icyaha icya kabiri mbibona nko gucuruza abantu icya gatatu mbibona ni ibintu bibi cyane ntago ari byiza kumva ufashe umukobwa murakundanye uramuhaze umuhaye umwe passe mugenzi wawe mbona ari nko gucuruza abantu mu by'ukuri ntago ari byiza ubwo abamama b'ejo twabakura hehe ibyo ndabizi hariho ukuntu umuntu apostinga nk'ifoto kuri status ya whatsapp cyangwa se no ku zindi social medias ugasanga ufite nk'umutipe w'umushuti wawe aravuze ngo aka kana bite nyine arakubajije amakuru ukamuha nimero bakavugana ubwo ntago umenye ibikurikiraho undi munsi iyo bahuye ntago wowe ubuzi ibijya mbere ntago uzi icyo bakora rimwe na rimwe nta n'ubwo babikumenyesha ugasanga wa mukobwa umunsi wa mbere bahuye bararyamanye se yakuyemo inda cyangwa se n'ibindi utamenya icyo nyine icyo navuga
bireze